Nana, ninjye nawe turimo kuvugana, ntukajya usuzugurisha telefone. Ubu njye nta telefone mfite mu mufuka nakoresha. Ubaye? Nyine njye nta telefone mfite nakoresha. Gute mvugana nawe ukanuriye muri telefone gutya? Nana, reka nkubwire, nakubwiza ukuri, sibyo? Ibintu urimo urakora ntabwo ndi kubikunda. Ibiki se ndi gukora? Niba waranahaza uru rugo, reka uzabivuge, kuko njye ntabwo ikibazo. Noneho uranabikora ugashaka kungira injiji nkaho nta kintu ndimo kubona. Indetse ni gukora iki? Njye ko tubanye neza mu buzima bwanjye. Nana, tubanye neza? Yes, nshobora Cyangwa kuva mu twari cyumba nkaza musanze kuvugana n'akazi, gusa nkabyuka njya mu kazi. Hari ikindi kintu kidakubangamiraho njyewe? Akazi kawe nzi ako, ariko na boss wawe turaziranye. Nta kintu na kimwe ntazi. Ariko hari igihe batanga ama email nijoro. Nta kibazo, batanga ama email. Hanyuma ni Claude ukohereza ayo ma email. Claude ninde wundi? Claude ninde? Uvuze? Ninde Claude? Nana, nari narakwihoreye hashize iminsi nk'ingahe mbigendana, ahari ubu urimo uratsoba mu mutwe kugira ngo ndijije, nta kintu ndimo kubona. Claude ninde? Koko Claude se? Nzi Claude wari muraziranye. Nana, kankubwira, nakubwiza ukuri, twagiye kubana njye nawe twabyumvikanye, ntabwo nigeze nguterura ku ngufu ngo utereke muri iyi nzu. Waje unsezeranya kuza kugira ngo twubake, ntabwo waje kugira ngo unsenye, sibyo? Ngeje ubundi telefone se nacatinze nawe azi ngo niwe murimo kuvugana, arimo ambwira ngo ubu ngo uburyo ngo ejo bundi ngo byagenze neza, ngo ubu ngo ntabwo yatagukumbura nonaha, ngo cyakora wenda ngo mu kindi cyumweru. What the hell is that? Umugore w'umugabo urimo urakira message nk'izo ngizo saa 9 z'ijoro. Baby. Nta baby, nta baby, nta bintu bya baby.